abana b'abakobwa 55 bashimwe n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu nabo bashije gutsinda neza amasomo mu byiciro binyuranye bigagamo mu mashuri abanza n'ayisumbuye bakaba bakomoka mu turere twa Rubavu na Nyabihu mu ntara y'Uburengerazuba hakaba na Musanze Burera na Gakenke mu ntara y'Amajyaruguru Mugisha Mene niwe mwana w'umukobwa wabaye uwa mbere mu gihugu hose mu bize amasomo y'ubumenyi ngiro we kimwe n'abandi bana b'abakobwa bahembwe avuga ko gushimirwa n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu nkuko ari by'agaciro gakomeye akanongera ku mukobwa gutsinda neza bisaba kudacika intege byakiriye neza cyane ako none byampaye uburyo bwo gukomerezaho ndetse no gufata n'izindi ngamba muri ubu buzima bundi tujye gutangira nta banga rinini ariko ikintu cya mbere n'Imana ikintu cya kabiri ni ukudacika intege bimwe byaganirweho cyane muri iki gikorwa cyo guhemba abana b'abakobwa ni uruhare rw'umubyeyi mu gufasha umwana we cyane cyane w'umukobwa mu kwitwara neza no gutsinda amasomo bamwe mu babyeyi bakaba bagiye banengwa kwabaterera iyo gusa ariko nanone bemeranywa ko urare rwabo ari urw'ingenzi kandi biyemeza kuzagaragaza impinduka Perezida w'Inteko Amategeko umutwe wa Sena Bernard Makuza yagaragaje uruhare rwiza cyane umuryango Imbuto Foundation wagize mu kuzamura imyigire y'umwana w'umukobwa ko kuva aho ubukangurambaga butangiriye mu bana b'abakobwa kuva mu mwaka w'2000 igipimo cy'imitsindire cyazamutse kikava kuri 99 n'igice kimwe ku ijana kikajya kuri 65 n'igice kimwe ku ijana muri uyu mwaka Perezida wa Sena yaboneyeho guha abana urufunguzo rwo kuzarushaho gutsinda bamenyujije imyitwarire yabo myiza ni ukwirinda kuba wakwiheba iyo utsikiye mukagira umuhate mukagira umwete mukagira ibakwe mu byo mukora byose mugahitamo ibafitiye akamaro bana bacu mukamenya kwigomwa aho bikenewe abana b'abakobwa bakurikije igikorwa bakiri mu mashuri bahamije ko nabo bibahaye ingufu zo gukomeza kwiga neza kandi bakajya imbere twishimye cyane kuko byari by'agaciro batweretse uburyo kitugomba natwe kwitwara tukiha agaciro ibyo batubwiye byari byinshi tugomba kwigirira icyizere twumva ko natwe dushoboye ko natwe tugomba gufasha igihugu cyacu ni inkuru ya Kwizera muri Silvanus Karemera Televiziyo Rwanda